Nanjye nitwa Nturanyinabo Fideli, uturuka mu murenge wa Kanjongo, akagari ka Kibogora, mu mudugudu wa Nyenyeri. Ikibazo mfite, umuntu yahohoteye umwana wanjye aramusambanya, arangije amukubita ikintu hano arapfa. Mu by'ukuri Okay, ibyo byarabaye, byagiye mu rubanza. Byagiye mu rubanza. Bimaze kugera mu rubanza, buranira i Rusizi, bari batatu, hagaragara umwe, abandi dosiye zirabura. Ndamutsinda, tujya mu rukiko rw'ikirenga, ndamutsinda. Ariko nyuma gatoya menye ko bagiye kugurisha imitungo nzavanamo indishyi, nandikira meya wari Kamari. Bagiye kugira imitungo abo ngabo. Nandikira meya wari Kamari, abandikira babwira ko iyo sambu itagurishwa, urubanza rugikomeje. Tuburanye mu rukiko rw'ikirenga, ndamutsinda, mutsindira 5.5 miliyoni. Nyina w'uwanyiciye aca ruhinga nyuma, ya sambu arayigurisha. Ayigurishije, ngana umuhesha w'inkiko mwuga wandangiriza urubanza witwa Vesa w'i Rusizi, arya amafaranga ntiyarurangiza. Amaze kwanga kururangiza, nibwo nagendaga ngana MAJ. MAJ irambwira ngo nzarege uwaguze n'uwagurishije. Ndabarega, mbura ijambo mu rukiko. Ndajurira Rusizi, mbura ijambo, banca 600,000. Ubu bigeze he? Byagarukiye he? Ahubwo n'ibyanjye muri urwo rubanza banciye 600,000, ibyanjye barabigurishije, n'umuryango wanjye turi guteragira. Ugurisha ari nde? Byagurishijwe n'umuhesha w'inkiko na Kandi se agurisha ibyawe ate? Ngo ni uko twaburanye mu rukiko, bakanca 600,000 nabibuze. Uwo muhesha w'inkiko ariho? Aracyari umuhesha w'inkiko? Aracyari umuhesha w'inkiko, atuye mu Kabuga. Wenda ari hano, turi kumwe hano cyangwa? Yes, twongeye kubasuhuza mwe mwese mukurikirana ibiganiro hano kuri Hope of Africa ndetse n'ahandi hatandukanye tubasha kunyuza ibiganiro byacu. Nk'uko mubimenyereye, twabasezeranyije ko tuzajya dukora inkuru za politike ndetse iz'imibereho myiza y'abaturage, ubuzima busanzwe, entertainment ndetse n'ibindi bitandukanye. Ariko ntitwibagirwe kandi n'inkuru zifite impact ku baturage, kuko ari bo ahanini tubereyeho. Umuturage, iyo tuvuze umuturage, abantu benshi babifata ukundi, ariko umuturage ni umunyarwanda muri rusange, ni umuntu nkanjye, kuko nanjye ndi umuturage w'umuturarwanda. Muri aka kanya rero, muri studio za Hope of Africa TV yamanutse igera Nyamasheke, aho twagiye gusura cyangwa twagiye kuganiriza umusaza watubwiye yuko afite ubuhamya buteye, icya mbere ni ubuhamya bubabaje, ni ubuhamya buteye agahinda, ariko kandi nanone ni inkuru ikwiye kugira impact kuri sosiyete, kuko ahari hari ushobora kumva iyi nkuru afite icyo ashobora kuyikoraho cyangwa afite icyo ashobora gufasha uyu musaza. Ntago byaba ari bibi aramutse amufashije kugira ngo abone ubutabera bwuzuye. Uyu musaza ni umusaza, muri make nciyemo muri make ku buryo yanganirije inkuru ye, ni inkuru ibabaje, yiciwe umwana ariko ntiyabona ubutabera bwuzuye. Sibyo muze? Rero kugira ngo abadukurikira ku miyoboro yacu migari babashe gusobanukirwa cyangwa kumva imiterere y'inkuru yawe, muri aka kanya turagira ngo udusangize. Wiciwe umwana ntabona ubutabera bwuzuye. Ese ubwo butabera bwuzuye utabonye, imvo n'imvano yo kugira ngo umwana wawe yicwe ni kubera iki uvuga ko utabonye ubutabera bwuzuye? Turagira ngo dutangire iki kiganiro, gifite part 1 na part 2. Tugira ngo dutangire ku gice cya mbere, aho ugiye kutubwira imvo n'imvano, aho byatangiriye. Watangira wibwira abadukurikira. Murakoze, nitwa Nturuminogo Fideli, ukomoka mu kagari ka Nyamasheke, umurenge wa Kanjongo. Oya, ni akarere ka Nyamasheke. Mu karere ka Nyamasheke, mu murenge wa Kanjongo, akagari ka Kibogora, umudugudu wa Nyenyeri. Muri make, Umwana yagiye ku kazi ahantu yakoraga, ahava nimugoroba atashye nko nk'igihe cyo mu masaha 3. Umumotari witwa Saveri agiye kumucyura, baramumwambura. Ntiyigeze abwira irondo ryari riri muri patrouille, abasirikare bari bahari, ntiyigeze ababwira ko bamwambura umuntu. Yakije moto arataha. Atashye igihe cyo mu masaha 3:30 bishyira saa 4, haza umuntu woherejwe n'umuyobozi w'umudugudu. Umuyobozi w'umudugudu witwaga Yozefu Hakiba, aramubwira ngo umwana w'iwanjye bamujyanye kwa muganga. Bamukuye mu modokari bagiye kumuta ku kigo cy'amashuri cya Ese. Ubwo twarazamutse, mbyutsa abantu barampururira, tuhageze tuhasanga imodokari y'ibeni y'umugabo Buroko Theoneste iri mu Icyaza, ariko iyo modokari nkaba nari nzi ko itwarwa na Rurera Viateur. Kigingi wayo nawe yitwaga Rugira, umuhungu wa Buroko. Nawe ni umuhungu wa Buroko. Yego. Uwo Rurera Viateur nawe ni umuhungu wa Buroko? Nawe ni umuhungu wa Buroko. Yego. Niwe mwari umushoferi w'imodoka. Uwo Rugira yari umushoferi wayo. Nibwo nagendaga duhura n'imodokari ya Eugene Mukabuza, umwana bamugejeje kwa muganga, ariko ari umuntu wapfuye. Ni ukuvuga ngo yageze kwa muganga yamaze kwicwa. Yamaze kwicwa. Yego. Noneho tuguma aho ngaho ku modokari, Rurera Viateur tubona aturutse haruguru mu marembo ya Este, aje gutora imodoka. Imodoka yari iparitse? Yari iparitse hafi n'ikigo cy'amashuri cya Harapuresi. Ni ukuvuga ngo muri makeya aho yafatiwe mu cyuho bagiye kujugunya umwana, naho imodoka yagumye. Niho imodoka yari yagumye. Yego. Noneho ariko ngo basanga nta arumbi urimo uyitwaye. Rurera Viateur aza gutora imodokari aho yari iparitse. Bigaragare ko bari bari kumwe kuko yamuhaye imodokari bari kumwe, kuko ntiyapfuye kumuha imodokari gusa batari kumwe. Okay, kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa neza, ni ukuvuga ngo hari uwaje mu modoka agiye kujugunya umwana wamaze kwicwa, hari n'uwaje gutora imodoka, ariko hakaba n'umumotari wari usanzwe acyura umwana wawe. Uwo mumotari wari usanzwe acyura umwana wawe avuga iki muri dosiye y'urubanza rw'umwana wawe? Yaba yaragaragaje abantu bamwambuye umwana? Ntigeze abagaragaza, ntawe nigeze numva mu butabera, uretse ko icyo numvishe ari uko yavuze gusa ngo bamwambuye umwana, yatse moto aragenda nawe ngo kugira ngo batazamwica. Ni bangahe, ni bande bamwambuye umwana avuga? Ntabavuga umubare wabo, numvaga avuga umuntu umwe gusa. Ibyo reka tubireke. Noneho turagiye, ageze kwa muganga. Kugeza aka kanya ntago turamenya uwo Rurera Viateur yaje gutwara imodoka, ariko ntago ari wari wishe umwana, ntago ari wafatiwe mu cyuho ari kujugunya umurambo w'umwana wawe. Uwo wari wafatiwe mu cyuho ninde? Ni uwitwa Muzehe. Bamuhimbaga ngo ni Alias Muzehe, niko numvaga bari kuvuga muri dosiye. Ni dosiye ni iyi ngiyi ndi kureba, uwo bitwa Ernest Alias Muzehe. Okay. Ubwo nuvuga ngo ni uwitwa Ernest Alias Muzehe, akaba mwene Kayihura. Kandi uwo Kayihura yavaga imwe na Buroko. Yavuga noneho n'umuryango umwe. Okay. Muzehe muraburanye? Muraburana mu rukiko bakoresha dosiye kuri sitasiyo ya Kanjongo. Bari gukoresha dosiye na Rurera Viateur arimo, na Rugira arimo, na Saveri arimo, Albert we baramurekura, Rugira aracika. Njya kubiganiriza komanda wari uhari witwaga Murangwa, ambwira ko nimbona uwo Rugira nzamuhamagara. Yampaye nomero ye ndetse ko yakuye muri telefone. Muhamagaye ambwira ko ndi kwivanga mu bugenzacyaha. Numva ntangiye kuburira ubutabera aho hantu. Noneho niho nicaye, reka noneho bakurikirane abahari. Nsubiye kuri aho ku murenge, aho kuri sitasiyo ya Kanjongo, nsanga ari Durera Viateur na Alias Muzehe Ernest, nsanga bari gukina ikarita bicaye ku kibuga. Nsanga bari gukina ikarita, ndabatese abantu uko baraye banyiciye umwana bakaba bari gukina ikarita bimeze bityo. Nafashe umugabo witwa Samusoni w'umumotari, ndabatereka njye kugihanuza PPC, nteze nshaka kujya intendezi, ngeze ku kagari ka Rwesero, asanga PPC. PPC niwe wambwiye ati ahamagara kuri sitasiyo ya Kanjongo, abo bantu bose ubashyire mu modokari, imodokari muyijyane intendezi. Ubwo nahise mfata moto ndongera nsubizayo. Mpageze babakoresha dosiye, barandika, bamare kwandika nibwo bahaga Rurira Viateur imodokari nk'uko yari yayijyanye kuri sitasiyo ya Kanjongo, agenda ayitwaye. Uwafatiwe mu cyuho agenda yambaye amapingu, we agenda atwaye imodoka. Baragenda imodokari bayigeza ku Rwesero, ku rukiko rwa Kantu. Imodokari baza kuyifungira hano ku Gataka, hariya ku kigo bafungiraho, aba ari imodokari bayifungira. Ngo Rurera Viateur umugenzacyaha wari uhari aramurekura. Amurekura urubanza rutari rwaba mu mizi, kandi ari mu bakekwaho ifatanyacyaha, kuko turavuga ifatanyacyaha ko ntabwo urupfu rw'umwana tuzi uburyo rwakozwe. Igihari ni uko hari imodoka yafatiye mu cyuho uwitwa Ernest alias Muzehe agiye kumujugunya, noneho hakaba hari abandi bakekwagaho ifatanyacyaha, noneho bamurekuye urubanza rutari rwaba mu mizi. Bamurekuye uwo munsi urubanza rutari rwaba mu mizi, kuko urumva ko mu kumufata bakababwira ko babatembura intendezi, babajyanye kuri pariki hariya kuri sitasiyo, hariya ku rukiko rwa Kantu, babona n'umushinjacyaha wari uhari, bahita we baramurekura bafunguye. Ariko n'uwo ntibamujyanye intendezi, bamugaruye Kanjongo. Noneho ndaguma ndakurikirana uwo nguwo, urubanza rujya Rusizi mu rukiko rukuru, mbaza agiye kuburana mu mizi, niho nabajije gusiza akaboko hejuru, baza ubushinjacyaha cyese ko mbona dosiye y'umuntu umwe, kandi hari dosiye y'umushoferi wafatiwe mu cyuho aje gutora imodoka, akaba atarimo, uburyo baba baramuvanye muri dosiye. Icyo gihe nta busobanuro bundi bampaye. Aburanye umwe, aburanye aratsindwa, tugiye gusomerwa usanga bamuciye 3,200,000 z'indishyi. Ubwo bari bamukatiye burundu, bamukatira burundu, bamuca na 3,200,000 z'indishyi. Yego, bamuha ko 200 ari iby'umwaka, azahabwa 3,000,000. Arajurira, ajuriye ajurira mu rukiko rw'ikirenga. Amaze kujurira mu rukiko rw'ikirenga, niho twicaye njye n'umuryango ati urwo rubanza ko rugiye mu rukiko rw'ikirenga nkaba ntahazi nzabigenza nte? Rumaze nk'amezi hafi 6. Yabaye atari ku muntu bazamurekura, ntazi ukuntu bamurekuye nk'uko barekuye murumuna we. Nandikira ubushinjacyaha, perezida w'urukiko rw'ikirenga n'ubushinjacyaha, ibaruwa yayinyuza muri kuriye. Igezeyo barampamagara ngo ndebe umwavoka wemerewe kuburana mu rukiko rw'ikirenga ujye gusaba itariki. Ndeba umwavoka witwaga Eseroni, ajya kureba, ajya gusaba itariki. Ari wowe wamwishyuriye? Yamwishyuriye. Yego. Ariko bo baca ruhinga nyuma, biyambaza ubuyobozi bw'umurenge wa Kanjongo, bo bamuha icyemezo kimufasha yuko atishoboye, atarasanzwe arimo. Bamuha icyemezo cyo kugira ngo abone umwavoka w'ubuntu, cyo kugira ngo abone umwavoka w'ubuntu. Okay. Kandi ngiye nagannye umurenge, banga kunshyira muri icyo cyiciro ngo njye gufata umwavoka w'ubuntu. Uramwishyurira? Ndamwishyurira. Bigaragare ko bo bari bafite umuntu uri kumwirukira kuri dosiye, utaragaragaye muri dosiye, ubwo niwe wari uri kwirukanka mu kibazo cye kugira ngo ahabwe umwavoka w'ubuntu. Yego. Nibwo twica, nibwo tugiye kuburana. Itariki baduhaye, ndatega njya i Kigali, mfata moto ingeza ku Kimihurura. Ari ubwa mbere ninjira mu rukiko, mpahurira n'umwavoka wanjye turaburana. Atangiye kuburana, ashaka guhunga icyaha ngo ntasomye dosiye. Umushinjacyaha perezida w'urukiko rw'ikirenga aramubwira ati ikintu utazi muri dosiye yawe ni igiki? Ngo hari byinshi atazi, ngo nibamuhe igihe cyo kwiga iyo dosiye. Bamuha igihe kingana n'isaha ngo nagende yige, bamuha iminota 30 nagende yige dosiye. Bamuha n'umwavoka we ari kumwe na murumuna we baje amuherekeje, baje kureba uko aburana. Noneho dosiye baragenda barayisoma, bagarutse aza avuga ko nubwo agiye kuburana urubanza hari umushoferi w'imodoka, hari umushoferi w'imodoka wari uyitwaye. Urukiko ntirwigeze rubiha agaciro. We ubwe aburana, agiye kuburana mu mizi mu rukiko rw'ikirenga, yagaragaje yuko hari umuntu uri kubura muri dosiye, ko hari umushoferi w'imodoka uri kubura muri dosiye. Noneho barangije bo ntibagira ute, ntibabiha agaciro. Okay. Banze kubiha agaciro, aburana ari umwe, aburanye ari umwe, urubanza ruramutsinda, aratsindwa n'ubundi. Yego. Ariko mbere y'uko aburana, nsubiye inyuma gato, namaze kumenya ko maze guhabwa iryo sinyasiyo ngo tuzajye kuburana, niho numvishe ko bavuga ko bagiye kugurisha isambu nzakuramo indishyi ndamutse mutsinze. Iyo sambu yari yanditse kuri indi, yari yanditse kuri Muzehe, kuri Ernest Alias Muzehe, yari yanditse kuri indi, yari yanditse kuri Fatumwa Marie Jose, ariko Alias Muzehe yarasizeho ibikorwa bye. Ni ukuvuga ngo yari isambu imwe ariko ari iy'umubyeyi wiwe, uwo mubyeyi akaba yari yarayimuhaye ariko atari yayikataho ngo amugenere icyo gice cye akiyandikisheho. Bari batarajya muri mitasiyo. Icyangombwa cyari kicyanditse ku mubyeyi we ariko hari ibikorwa yakozeho. Niki cyashobora kubwira abantu ko ibikorwa biriho ari ibye? Hari abantu baba bazi, bari basanzwe bazi, watanze nk'abatangabuhamya mu rukiko. Impamvu hari umugabo wahakoreraga ibijyanye n'ubucuruzi afite resitora, yashatse gutanga ubuhamya mu rukiko, yabutanze mu mudugudu, ajya no ku rukiko, agezeyo icyo gihe nari ndi kuburana indishyi, bo barabihakana. Ntibabiha agaciro. Mbere yuko tujya mu ndishyi, wenda nshobora kuba nkubajije ikibazo kigahita kikwinjiza mu kindi. Tukaba tukiri ku kibazo cy'uko wowe wamenye yuko bagiye kugurisha indishyi, ahazava indishyi zawe, ariko wari ukiri kuburana, wari ukiri kujya kuburana mu rukiko rw'ikirenga. Hanyuma umaze kumenya ko bagiye kugurisha indishyi wakoze? Maze kumenya ko bagiye kugurisha indishyi, nandikiye meya w'akarere ka Nyamasheke, ariwe Kamari, abandikira babwira ko batakwemera uwo ari we wese wagura iyo sambu. Nanjye ngenera kopi. Iyo kopi urayigira? Iyo kopi ndayigira. Okay. Abadukurikira tuzayibereka mu mashusho. Iyo kopi ndayigira. Amaze kumpa kopi, tujya kuburana mu mizi, mutsindira atsinzwe, tujya gusomerwa, bangenera 5,500,000. N'ubundi z'indishyi. Ni ukuvuga ngo muri izo 5,500,000 harimo igihembo cya avoka 500,000 na 5,000,000, kandi 500,000 wowe wari wabitanze umwavoka, kuko ntabwo wari kukuburanira utayimuhaye. Okay. Kuko mu rukiko rw'i Rusizi naramwishyuye, n'urwo kirenga nyine hasigaye. Yego. Nibwo yicaraga, ya sambu bayigurisha n'uwitwa Habyarimana Juvenal. Bayigurishije ufite ibaruwa ibihagarika, ufite kopi yayo, baranayishyikirije uwo Fatuma n'umurenge wari uyifiteho. Abaragiye arayigurishije. Ayigurishije, ndavuga ati niba bayigurishije. Wowe se wenda uretse gato, bajya kuyigurisha wari utaratekereza, urumva wari umaze kumutsinda, bayigurishije waramaze guteresha kashe mpuruza, wari utarayiteresha? Ni narayiteresheje. None ngo waburanye urubanza urarurangiza, utesha kashe mpuruza, bamenye ko umaze gutesha kashe mpuruza ugiye kuza guteresha cyamunara umutungo wa Ernest uri kuri ubwo butaka, barabimenye baravuga ati reka tugurishe. Aha bagurisha gute rero kandi bafite bari bahagarika? Mu kugurisha ni ukwari kugira ngo bahungishe imitungo nzabure indishyi. Yego. Noneho kandi ibyo bagezeho, ibyo bakoze, urumva ko bafite umuntu wabibagejejeho, kuko iyo baruwa yari iri mu murenge, noteri yakoreraga mu murenge. Urumva ko bagiye muri mitasiyo, noteri ntiyaje kuri ubwo butaka ngo mitasiyo bayikorere ku butaka gusa bataragiye. None se ubwo bari kuba bafite ibaruwa yameye ihagarika kugurisha ubutaka, barangiza bakabugurisha noteri akabasinyira, biri kugaragara ko bawuguze nyuma y'uko meya abuhagarikishije? Birashoboka, biterwa n'uko umuntu yagiye n'uko yagiye yambaye ikoti. Ni muri makeya wowe abantu baragiye birengagiza yuko meya yahagarikishije ubwo butaka kubugurisha, barangije bagurisha isambu, barangije mu murenge babakorera mitasiyo, babemereza mitasiyo. Babemereje mitasiyo, ngiye guteza, maze guteza kashe mpuruza, ngiye kurangiza urubanza, mfata umushahara w'umwuga witwa Besa w'i Rusizi. Muri kwa kurangiza urubanza yamaze amezi 8 naramubuze. Yabandikiye ibaruwa rimwe. Waramwishyuye? Naramwishyuye, naramuhaye igice mu 500,000 cyo twavuganye. Umuha 250. Muhamo bansi ngo y'ingendo n'ay'iki. Nibwo yaje arabandikira yuko bagomba kwishyura mu maneza, batakwishyura agateza. Muburira mu Rwanda hagati. Yewe nagiye no kumushaka i Rusizi. Nirirwa i Rusizi, navuyeyo nimugoroba, umuntu nza kumubona ambwira ko agiye kwandika indi baruwa. Kuva icyo gihe kugeza ubu namubonye rimwe. Namubonye rimwe, nangiye kumubona rimwe, ariko atazanye iyo baruwa yinjiye kabiri. Niho rero twicaye, mbonye abuze, niho nagannye maje. Haje mbwira ko nzarega uwaguze n'uwagurishije. Aha ni ukuvuga ngo ujya umaze gusanga ubutaka bwaragurishijwe kandi bakagurishwa, hari ibaruwa ya meya ihagarika kugurisha, kubera ko meya yari azi neza yuko abo bantu murimo muraburana kandi ko batsinze mu rubanza bagurishije ubutaka. Umaze kumenya ko babugurishije, ujya kugisha inama kwa maje. Maje ni bano banyamategeko bakorera mu karere, bagira inama abaturage mu bijyanye n'ubutabera n'amategeko. Umaze kugisha inama kwa maje, akubwira iki? Yambwiye ko nzarega uwaguze n'uwagurishije. Uwagurishije yari Fatima Marie Jose, ariwe mama Erneste alias Muzehe. Noneho ndegamo n'uwitwa Habyarimana Jean, ariwe waguze. Niwe waguze. Maze kubarega, nabuze ijambo mu rukiko rw'ibanze rwa Kagame. Tugiye kuburana, njya kuva mu rukiko rw'ibanze rwa Kagame banca 600,000. Niho nagiye najuririye i Rusizi mu rukiko rukuru. Hageze uwo mwavoka nari nafashe wundi aza kumburanira, kubera nari mbuze ijambo bwa mbere, naravuze ati kuva ntari ntazi iby'amategeko, reka nifashishe umwavoka. Umwavoka uzi iby'amategeko. Yaje mu ntegurarubanza. Maze kugera mu ntegurarubanza, niba baramubwiye ati uyu mwavoka ntimuzamukire, yaherutse ubwo. Nawe akwepa urubanza rwawe. Akwepa urubanza rwawe. Kandi nawe wari wamwishyuye. Kandi nawe namwishyuye. Uwo mwavoka wese waba uzi izina rye? Waba wibuka izina rye? Izina rye sindi kuryibuka, ariko nomero ye ndayigira. Nomero ye ndayigira, muyikeneye ntazayibaha. Nibwo twicaraga, ndabaye ati urubanza baruburana mu mizi, baguma tugiye gusomerwa, bancana ubundi 600,000. Ubwo nabibuze. Uretse gato, muri kuburana, byanze bikunze mu rubanza abantu bagira ibimenyetso. Wari ufite ibimenyetso bigaragaza yuko meya yahagaritse isambu ko igurishwa, sibyo? Inyuma y'ibyo bimenyetso wari ufite abatangabuhamya, nk'uko wabaye nk'ubivugamo kare, nuko nahise nkugarura, nari nkubaje ikibazo cyinjira mu kindi. Wari ufite abatangabuhamya bazi neza yuko uwo Ernest alias Muzehe yari ahafite ibikorwa, kuko nk'uko wabivuze, hari abantu babizi, hari uwahakoreraga ubucuruzi, uwo wavuze watanze ubuhamya, sinzi niba wenda ari umwe. Ibyo bintu byose mu rukiko wowe bajya gushyiramo, byanze bikunze niba hari ibaruwa yahagarikaga kugurisha ubutaka, sibyo? Ukaba warayishyizemo mu rukiko, mu rubanza uburana, ubwo ngubwo umucamanza yarifashe arenga ku kuba ari kubona ikimenyetso kigaragaza yuko meya yahagaritse abantu kugurisha ubutaka, yanzura yuko ubutaka bwagurishijwe binyuze mu mategeko, cyangwa se haba harimo ikindi cyabayeho cyo kujijisha urukiko? Urebye wasanga barajijishije urukiko, kuko ibaruwa yari iri muri dosiye. Kandi mbabwira ko mfite n'abatangabuhamya, najyanye abatangabuhamya hafi batanu. Bose bazi neza yuko uwo Ernest yari afite ubutaka. Yari afite ubutaka, harimo n'uwahakoreye, ari responsable wo muri cellule, bya bindi by'ama cellule bya kera. By'ama cellule bikiriho. Yego, yayoboraga iyo cellule izo nzu zari zirimo. Ya Munini. Anahakorera. Anahakorera. Nta mugabo najyanye babajije. Ibaruwa nerekanye muri dosiye nta gaciro bayihaye, by'abagabo ntibabihaye agaciro. Ntabwo ni ukuvuga ngo ibimenyetso byawe byose watanze mu rukiko byatejwe agaciro n'abagabo watanze, ntibigeze babazwa nabo batesha agaciro. Nta gaciro babihaye. Hari ubuhamya wari ufite bwaturutse wenda nko mu nzego zo hasi z'ibanze? Sinari mbufite. Wasinyishijeho no mu nzego z'ibanze, nabwo babutesheje agaciro? Babutesheje agaciro. Babutesheje agaciro kuko ubuhamya bwari bwanditswe n'umuyobozi w'umudugudu. Wa Munini wasimbuye uwo nguwo, niwe wabwanditse. Amare kubwandika aranabusinya, bugaragaje muri dosiye, butera ibyatsi. N'urwego rw'akagari rwari rwemeje ko ubwo buhamya se bwabayeho, narwo rwari rwasinyeho? Bwari bwasinyeho. Urukiko rurabwirengagiza. Rwarabwirengagije. Okay, tugiye mu igura cyangwa igurisha ry'ubutaka, byanze bikunze uwaguze ubutaka agaragaza igihe yabuguriye, n'uwagurishije ubutaka agaragaza igihe yabugurishije. Ese nta masezerano yo kugura cyangwa kugurisha ubutaka yashyizwe muri sisiteme n'abo mwaburanaga? Bo bayasizemo, ariko nanjye ndumva nyafite. Yagaragazaga ko bagurisha ubutaka ryari rero? Yagaragaza ko babugurishije, nibuka cyo. Naya ndi kureba agaragaza ko bagurishije ubutaka muri 2014, 2014, kandi ibaruwa ya meya ihagarika kugura no kugurisha ubutaka yari iya 2015, nk'uko mbibona. Ni ukuvuga ngo dufite ibaruwa ya meya iri kumubuza kugurisha ubutaka 2015, sibyo? Meya yahagaritse igura n'igurishwa ry'ubutaka. Bo bagiye gukora amasezerano y'ubugure kugira ngo bajijishe, baburaniye ku masezerano avuga ko ubutaka baguze 2014, bivuga ngo bakoresheje inyandiko mpimbano mu rubanza. Waba warigeze ukivugaho se mu rukiko? Nakivuzeho, ntibagiha agaciro. Nacyo ni ukuvuga ngo wagaragaje yuko hari ibaruwa ya meya ihagarika kugura no kugurisha ubutaka, inyomoza ibijyanye n'ibyo bari kugaragaza yuko bagurishije ubutaka mu buryo, baguze ubutaka mu buryo bwemewe n'amategeko. Bo bagaragaza ko ari 2014, kandi bo bagaragaza ko meya yabandikiye 2015, kuko byanze bikunze meya ntabwo yakandika ibaruwa azi neza ko ubutaka bwagurishijwe. Warabigaragaje mu rukiko nabyo Byose babiteye agaciro, kuko icyo gihe naburanaga n'abagabo bafite ikofi, njye ntayo mfite. Okay. Ubutaka babanzuye, urukiko rwanzuye ko buguma ari ubwa Habyarimana Juvenal, ko yabuguze mu buryo bwemewe n'amategeko. Hanyuma rero uratsinzwe, baguciye amande y'600,000. Byaje kugenda gute nyuma yaho? Nyuma zaho baragurishije, bagurishije imitungo yanjye n'iy'abana. Twese twarangaye nyine, turi muri konti. Oya, uretse gato, bagurishije imitungo yawe n'iy'abana. N'iy'abana. None se ko icyaha ari wowe wari uko ari wowe wari watsinzwe mu rubanza, byageze aho bagurisha imitungo y'abana gute? Impamvu bayigurishije ni uko twaburanaga yigeze avugira Rusizi ko azamvana mu kagari ka Kibogora n'umuryango wanjye. Ubwo uwo muntu waguze ubutaka yari afite imbaraga zishoboka ku buryo ashobora kugenda. Icya mbere, tugaragaje yuko yagiye atuma ibikorwa bye gukoresha inyandiko mpimbano mu rukiko, akagura akagura urubanza ku buryo badashobora guha agaciro abatangabuhamya baje mu rukiko, inyandiko zihari z'ubuyobozi bwite bwa leta. Noneho agera n'aho ashobora gutegeka yuko isambu yawe n'iy'abana itezwa cyamunara. Cyane rwose yabigize. None se ubwo bagurishije gute isambu z'abana? Isambu z'abana nahaye abana 8, akagari 7, meterera amakashi, nuko mpaye abana. Cyangwa wahaye abana 8 umaze gutsindwa urwo rubanza? Oya. Wari wabibahaye mbere? Ni nabibahaye mbere. N'akagari karagusinyira? Karansinyira. Ko utanze 8? Ntanze 8. Ubwo ni ukuvuga ngo wari utanze 8 mu buryo bwemewe n'amategeko? Bwemewe n'amategeko. Urangije? Tujya bibatera n'intambwe, batujya kwa noteri wa leta. Kugira ngo ubutaka muri sisiteme babusature. Babusature. Bwari bwaramaze gusaturwa? Bwari bwaramaze gusaturwa, kuko babuhaye nomero 4. Niyo mpamvu ndi kureba hano mu itangazo rya cyamunara riri kugaragazamo yuko wari ufite, bagurishije amasambu yawe 4 ku 600,000, bagurisha amasambu 4. Amagurisha amasambu 4, harimo inzu ebyiri nka parasere ebyiri z'abana babiri basigaye. Mu kagari ka Kibogora? Mu kagari ka Kibogora. Mu mujyi wa Nyamasheke. Ku batabyumva neza, akagari ka Kibogora gaherereye mu murenge wa Kanjongo. Umurenge wa Kanjongo akaba ari wo mujyi wa Nyamasheke uyu munsi, ndetse ni nawo wahoze ari umujyi wa Nyamasheke. Abantu batumva, by the way, bavuga ngo ni uyu munsi, bagire ngo ubaye umujyi wa Nyamasheke uyu munsi. So bamaze kugurisha ubutaka, bamaze gusohora itangazo rya cyamunara, ubutaka bwose baje kubigeraho barabugurisha. Barabugurishije bwose. Bugurwa nande? Bavuga ko ngo bwaguzwe na Kagwiza Regina. Cyamunara. Cyamunara wese yaba yarakozwe mu buryo bwujuje, kuko uko numvishije njye ndagira ngo abadukurikiye bo ubwabo nibumva inkuru yawe bazayijonjore, sibyo? Bazayijonjore bumve ko hari ikintu kirimo gifatika, kuko iyo turi kuvuga hano akenshi hari igihe abantu bavuga ngo ahari ni ukuremekanya, ariko ndaza kugerageza ibishoboka byose izi mpapuro ngende nzigira ute nzigaragaza uburyo umuntu udukurikiye ashobora kuza kujya areba akavuga ati uru rupapuro rurahari, uru rupapuro ruhari, uru rupapuro ruhari. So aba bantu nk'uko bivuze, umuntu yavuze ko azakwirukana mu kagari ka Kibogora n'abana bawe, arangije cyamunara iraba ibaye, ubutaka bugurwa n'uwo Kagwiza. Ese iyo cyamunara yo nkurikije uburyo wagiye ugaragaza ko wagiye wimwa ijambo mu rubanza, iyo cyamunara yo yaba yarabaye mu buryo bwemewe n'amategeko? Ntabwo nabaye byemewe n'amategeko. Kuko impamvu mvuga ko icyabaye byemezwa n'amategeko ni uko ariwo ugaragara muri cyamunara, kandi uwo Habyarimana Juvenal ariwe uri kugurisha imitungo. Niyo mpamvu mvuga ko bitakurikije amategeko. Juvenal niwe wahindukiye ajya kugura, agurisha iyi mitungo, niwe uri kuyigurisha. Wenda icyo turaza kugeraho muri part 2. Ni ukuvuga ngo aka kanya Juvenal niwe wagize ute, niwe waguze wavuze ko azakwimura mu murenge mu kagari ka Kibogora, sibyo? Kandi Juvenal niwe muburanye, bigaragara ko ariwe niwe waguze, niwe wabaye ikibazo, wafatanyije n'umuryango w'abishe umwana wawe kugira ngo bagurishe ya samba agomba kuvamo indishyi. Isambu bagezeho barayigurisha, bamaze kuyigurisha waracuje urabyihorera, warabyakira avuga ati ubwo njye n'abana reka twemere duhombe. Ni iki cyakurikiyeho? Sinari kubireka, narahagurutse. Maze guhaguruka ngana urukiko n'ubundi, buri jambo n'ubundi ndatoza, ndiyakira. Maze kwiyakira, igihe umukuru w'igihugu yazaga Nyamasheke aze gushimira abaturage b'i Nyamasheke ko bamugiye inyuma bakamutora 100%. Mbese yarabashimiraga ko bamutoye bakaba barangizanyije manda neza. Niho nagira ubuntu imbere ndabaza. Mbajije niho nazindutse, maze kuzinduka njya mu banyabibazo. Ngeze mu banyabibazo baranyakira, nakirwa n'umukozi wo muri Minaloc i Kigali. Bamaze kunyakira baranjyana bangeza imbere, nabonanye n'abayobozi batandukanye. Ikibazo cyanjye nkibaza umukuru w'igihugu. Amaze kukibaza umukuru w'igihugu, imbaga y'abaturage yari hari n'abayobozi, babwiraga Mukamasabo na PTC w'akarere yuko bansubiza imitungo yanjye bakampa indishyi. Okay. Ndagira ngo nkuko twabibwiye abakunzi ba Hope of Africa TV, iki kiganiro kurumva ni inkuru ndende, tuze kugikora mu bice bibiri. Ndumva igice cya mbere dushobora kukigira iki ngiki, dushobora gufata wenda iki ngiki, urugendo rwo kwicwa k'umwana wawe, kurinda ubuze ubutabera ukaba waragurishirijwe isambu. Tukaza gukora, tukazabaha igice cya kabiri kigaragaza nyuma, kuko ngo tugarukiriye aho wabarijije nyakubahwa perezida wa repubulika ikibazo umubwira akarengane kawe, utubwira yuko yagihaye umurongo avuga ko gikemurwa. Ariko sinshaka ko tujya inyuma, ahubwo ndashaka tugaruke imbere. Mu by'ukuri wari ufite ibyangombwa cyangwa impapuro zose zishoboka zigaragaza yuko isambu yahagaritswe kugurishwa. Ryawe Mama Tete tumye n'iki kiganiro cyanjye ubwo nuteruye ikote ry'abandi. Yesu we ninde yitwa rya mama he. Tumye n'iki kiganiro cyanjye tumye nzafata umwanya wo kweditinga. So nk'uko umaze kubitubwira, ni ukuvuga ngo utweretse urugendo umwana wawe yakoraga, yari afite ahantu akora, afite umumotari ujya kumucyura nk'ibisanzwe nk'uko umuntu yaba ataha akora, akaba agira umuntu ujya uza kumucyura. Umwana baramubagira gutya, baramumwambura. Bamaze kumumwambura muri iryo joro, umumwambura ahita akaranamwica. Amaze kumwica byakozwe bigaragara ko ari itsinda, kuko watubwiye yuko bari babanje gufata abantu batatu, babiri bakabura ntibanaboneka muri dosiye. Ahubwo ngiye ikintu nshaka kugarukaho, hari imodoka watubwiye yafashwe ifatiwemo umurambo, ifatiwemo umuntu waje yitwaye aje kujugunya umwana wawe. Iyo modoka irengero ryayo ryaje kubiriye, irengero ryayo uhagarariye ubugenzacyaha mu rukiko rwa Kantu yarayirekuye. Imodoka yafatiwe mu cyuho iri kugira irimo irajugunya umwana wawe. Wari uhagarariye umbwiye ko ari umugenzacyaha yarayirekuye, wa pariki hano uw'Icyangugu wayirekuye ni uwa Kantu. Ni ukuvuga ngo kubura kw'abantu babiri n'umwe wari wavuze wacitse, kwahise ko kuburana na bimwe mu bimenyetso byagaragazaga yuko byashobora kugaragaza ko abo bantu bafite uruhare mu icwa ry'umwana wawe. Cyangwa se noneho n'ikindi kirenzeho, ikizibiti nyamukuru cyagaragazaga yuko umwana wawe aho yiciwe atariho yasanzwe, nacyo ubushinjacyaha yego ubwo se umushinjacyaha urukiko ni perezida w'urukiko n'umushinjacyaha wayitanze, umushinjacyaha yahise ko abirekura. Ntabwo wigeze ubaza impamvu abo bantu batagaragara mu rubanza n'impamvu kimwe mu bimenyetso bigaragaza iyicwa ry'umwana wawe bitagaragara mu rubanza. Buriya umuntu yakennye aba akennye. Ase ku buryo wabura n'ubutabera kubera ko ukennye. Ubutabera urabubura. Kandi bavuga ko ubutabera bubereye bose. Ubutabera ntibubera bose. Biterwa nuko ugiye. Aho ngaho rero turabanza, nubwo bwose turi kumva inkuru yawe, tubanze tuganire. Nzi neza yuko amategeko ntareba ko ukize, ntareba ko ukennye, amategeko arenganura abantu bose. Wenda impamvu mbivuze gutyo nuko ndi kumva uri kubishyira muri rusange. Ubutabera twavuga ko bwose bugendera ku bakire gusa. Ubutabera ni njye wabubuze, njyewe ukennye. Uwo urihangana ndi guseka, ariko ntabwo ndi guseka kubera ko numva ko inkuru yawe ibabaje, kuko birababaje cyane. So ni ukuvuga ngo rero kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu muri iki gice cya mbere kigaragaza urugendo, utweretse uburyo isambu y'abana bawe bose yagurishijwe, bose baragenda. Uyu munsi wenda tubwire ingaruka nke byagishyize ku buzima bwawe dusoza ikiganiro. Mbere z'uko byangizeho ingaruka, hari akandi nari nibagiwe. Umukuru w'igihugu yazaga i Nyamasheke, ubu ndi kubw'Imana Ernest bamufatiye i Nyamagabe aho yacikiye, amufungira intendezi. Ndi kubw'Imana si ubwo Ernest waje, Ernest niwe ufunze. Rurera Beatere bamufatira i Nyamagabe, baramufunga. Yamazemo icyumweru imiryango ye iri gucacana, baramurekura. Ejo bundi turi kwibuka niho nagiye mu biganiro, niho ryankubise ijisho yuni ku mutwe. Oya, ni ukuvuga ngo nyuma y'uko umukuru w'igihugu umaze kumugezaho ikibazo cyawe, hari cyahise ko cyongera kirakorwa, bahita ko bakurikirana uwo mushoferi w'imodoka. Umushoferi w'imodoka arafatwa, amaze gufatwa arongera arekurwa. Ubwo ntiyaba arekurwa kubera yuko babona ko nta cyaha kimuhama. Impamvu arekurwa ni uko bubatse ikofi, kuko umushinjacyaha cyangwa se PPC wari uhari n'uwari uhagarariye sitasiyo ya Kanjongo, wari uhagarariye sitasiyo ya Kanjongo bamuvanye Nyamagabe. Abo kandi bari bamwe bo banamurekura, nibo bongeye baramurekura. Ubwo wenda ko ntako wari wibagiwe. Noneho wari ugeze avuga ko twasoza ikiganiro, imibereho mfite ubu mfite imyaka 65, ubu ntunzwe n'ikiyede. Ubu uri gukora ikiyede kugira ngo ubeho? Ndi gukora ikiyede kugira ngo mbeho. Inyuma dusubiye inyuma se, ubundi ubuzima kugira ngo abantu badukurikiye babyumve, mbere wari ubayeho gute? Mbere nta kibazo nari mfite, nari mbayeho neza kuko nari ntunzwe n'ibyo mu rutoki rwanjye, n'ibyo muri iyo sambu yanjye. Yari isambu yera irimo urutoki, munahageze mwasanga urwo rutoki rugera, n'urw'abana rurahari n'urwanjye rurahari. Niko twari tubaye, niko nari mbayeho n'umuryango wanjye utunzwe n'ibivuye muri iyo sambu. None ubu nari ntarajya gukora ikiyede icyo gihe imitungo. Ntabwo wakoraga ikiyede icyo gihe, watungwaga n'ibiri bivuye mu murima wawe. Nabibyazaga umusaruro. None uyu munsi ndi kurya n'iyo cyuya. Abana banjye nari narahaye, tukajya kwa noteri akagari kabizi, tukajya kwa noteri wa leta bakagurishirizwa imitungo, nibo bari kurya bihishe icyuya. Byongeye hari umukobwa wanjye wananiranywe n'umugabo ufite abana bane, umwe ari kwiga segonderi, nawe iyo yagiye yarancitse. Ba bana arabamba. Ubu ni ukuvuga ngo uri gukora icyo kiyede kugira ngo ubeho n'abuzukuru bawe. Ubu ni ukuvuga ngo yaba yarabaguteye bitewe se n'uko aho wari waramugabaniye bagize, cyangwa n'ibyaha nyine byo kumwana ananiranye. Bari bahatwaye nawe akabura nyine nta kundi yabigenza. Singiye gupfira imbere y'abana, bazapfe bapfane na sekuru na nyirakuru ndahari. Ubwo ni ukuvuga muri makeya imibereho y'ubuzima bwawe ishingiye ku kuba ukora imirimo ivunanye kandi ugeze mu gihe cy'imyaka y'izabukuru. Okay, hari ikindi wakongeraho? Ikindi nakongeraho ni uko nk'uko mwanganye abanyamakuru mukaza kumvugisha, nkaba mbabwiye akarengane, mwankorera ubuvugizi nkazabona ubutabera. Muri make ukeneye ubutabera. Urakoze cyane. Reka dushimire mwese mudukurikira, haba ku biganiro byacu bitandukanye, ibyo tunyuza ku rubuga cyane cyane rwacu rwa Hope of Africa TV, ni televiziyo yacu ikorera ku murongo wa YouTube kuri online. Reka tubashimire mwese mudukurikirana, yaba abari mu Rwanda, abari muri Amerika, abari muri Aziya, Australia, ndetse tutibagiwe n'abari hano mu bihugu byo hino no hino muri Afurika. Reka tubasabe niba hari icyo ushobora gutanga cy'inyunganizi kuri uyu mubyeyi. Urumva n'umubyeyi utorohewe, ni umubyeyi w'imyaka 60, harya ni ngahe? 65, ariko ugaragaza ko abayeho nabi kubera ko atunzwe no gukora ikiyede. So urumva akeneye kubeshaho abana 5 yasigiwe n'umukobwa we. Umukobwa yabamutanye kubera yuko yaburanye urubanza, urwo rubanza bikagaragara ko yarutsinzwe. Ariko nubwo yarutsinzwe, icyo ngewe icyo nakongeraho ni uko ubutabera bukwiye guhabwa uyu muryango ari ubw'uko niba waratsinzwe urubanza bagakombye kuba bagurisha umutungo wawe. Iyo baza kuba bagurisha umutungo wawe ntibakure kuba ababyeyi, uyu munsi wenda uri kuvuga ngo uri gushaka ubutabera bw'uko wiciwe umwana, bakagurisha ahari kuva indishyi zawe, none nawe ukaba uri kwangara. Ariko ikibabaje muri ibyo ngibyo kurusha ibindi ni uko uri kwangarana n'urubyaro rwawe rwose n'abuzukuru bawe, bakaba bari kwirukanka kandi wowe wamaze kubagabanira. Tukaba turi gusaba yuko wowe ushobora kumva iki kiganiro, niba hari ubuvugizi nawe ushobora gukora, turakwinginze kugira ngo ukore ubuvugizi, byibuze uwo mutungo wagurishijwe bakosora amakosa yakozwe, hagurishwa umutungo w'uyu musaza, hareke kugurishwa umutungo w'abana bose. Ikindi nakongeraho ni uko turamutse tuvuze yuko mu gihe ubutabera bwaba bugiye gutangwa bashobora kuzasesengura bakareba niba koko n'iyo sambu yari ikwiriye kuba yagurishwa, kuko niba nk'uko ubivuga isambu yaba yaraguzwe n'uwagushoye mu manza, byaba nanone ari ukwicwa ugahonyorwa bwa kabiri. Ariko nanone niba bigaragara yuko urubanza waba wararutsinzwe ukarutsindwa mu buryo bunyuze mu mucyo, nanone tuvuga yuko haba harabayeho akarengane kubera yuko bagurishije isambu, bakagurisha isambu ariko bakagurisha n'ibyo batemerewe kugurisha, kuko bari kugurisha umutungo wawe ntibagurisha uw'abana. Rero reka dushimire abadukurikira, mwe mwese mudukurikira muri hirya no hino namaze kuvuga. Reka nshimire umusanzu wanyu mutanga, ariko kandi inyunganizi zanyu zirakenewe. Ubaye hari support ushobora gutanga kuri uno musaza, waca muri komanteri tukaguhereza nimero, ukaba wagira icyo usunikaho cyangwa ukaba wagira support ushobora kumuha iyo ariyo yose yayakira, kugira ngo akomeze kureba yuko ashobora gufasha abo bana kugira ngo babeho. Tekereza yuko ubu ngubu n'ibijyanye n'imyigire yiwe yabo ari we bireba. Rero twabasaba nkabasaba umuntu wese udukurikira wumva afite icyo ashobora gukora kuri uyu musaza ko yagikora kugira ngo tubashe kugira ute, tubashe kureba ko hari icyo ashobora dushobora kumufasha. So reka mbashimire mwese ubwitange bwanyu, kandi nshimire ibikorwa byanyu mukomeje kutwereka urukundo, mu buryo mukomeje kutwereka support zitandukanye. Yes. Reka dushimire mwese mudukurikira abari hirya no hino mu bihugu bitandukanye, Uburayi, Amerika, Aziya, Australia ndetse n'ahandi hatandukanye, tutibagiwe cyane cyane n'abari muri bino bihugu bitwegereye byo muri Afurika. Rero nkuko mwumvishije inkuru y'uyu musaza, ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agahinda. Burya kubura umwana nta kiguzi gishobora kubaho kigura umwana, ariko nanone niba ubashije kubura umwana, wamara gutakaza umwana ndetse n'indishyi z'akababaro izo kuguhoza amarira, urumva no gusiragira yagize byo kwirukanka kugira ngo arebe ko yahabwa ubutabera, nazo izo yagenewe n'urukiko ntabashe kuzihabwa, ariko bikagaragara yuko hari abagiye babyitambika, nabyo ni agahinda no gushinyagurirwa bimeze nk'aho biri gusubiramo. So rero tukaba dusaba abakunzi bacu cyangwa abandi bose babasha kureba iki kiganiro bumva ko biri mu nshingano zabo, iyi ni intangiriro y'ubuvugizi, ariko kandi n'undi wese ushobora gukenera kumugeraho kugira ngo nawe amukorere ubuvugizi, anasesengure, aninjire, amwereke ibyo turi kuvuga niba koko ari ukuri, nawe ubwe ashaka kugira ngo abashe kubona nawe, ushobora kureba nimero yacu kuri runo rubuga, kuri no YouTube channel, kuri no miyoboro yacu, ugafata nimero yacu iri ukaduhamagara tukabahuza, ukamukorera ubuvugizi nawe. Ariko kandi nanone reka dusabe abo bireba, dusabe abanyarwanda muri rusange, ni ukuri ntabwo dukwiye gukomeza kubaho twumva yuko hari umuntu ushobora kurenganywa kandi akagaruka ikintu kivuga ngo ari kurenganywa kubera yuko ari umukene, kubera yuko atishoboye. Niba impapuro ndi kureba imbere yanjye zibaye ari ukuri, Kuko nanone ntabwo yiganyije nimero urubanza, I mean, nimero y'ibaruwa ya meya ibigaragara no muri archive yagenda mu karere ikabonekamo. Niba meya yaranditse 2015, ntabwo meya yakandika ibaruwa ayobewe amakuru ko iyo sambu itari yagurishwa. Mu ikosa yakora, ntabwo ashobora kwandika ibaruwa yo guhagarika ko isambu igurishwa azi neza ko isambu yaguzwe. Niba rero turi kubona ibaruwa ya meya igaragaza yuko yahagaritse abantu kugurisha, ariko mu rubanza bakaba barazanyemo ibaruwa igaragaza yuko baguze mbere ko meya bahagarikaho umwaka, mu by'ukuri byaba bibabaje bitewe n'agahinda umucamanza waciye urubanza, kuko byaba bigaragaramo yuko habayemo kubogama. Singiye kuvuga ruswa kuko sinari mpari, nta bimenyetso nagaragaza bya ruswa, ariko habayemo kubogama mu Kinyarwanda cyiza, kuko ntabwo nibaza ukuntu umuntu ashobora gukoresha inyandiko mpimbano mu rubanza ubundi warangiza ukamuha inzira. Ndabivuga ko ari inyandiko mpimbano mpereye ku ibaruwa ndi kubona ya meya ihagarika kugurisha ubutaka. Ikindi cya kabiri, banyakubahwa abacamanza, banyakubahwa bantu mugize urugaga rw'abahesha b'inkiko, ese iyo umuhesha w'inkiko ahawe kurangiza urubanza agahabwa akishyurwa amafaranga, yarangiza kwishyurwa amafaranga akamara amezi 8 ataje gukurikirana dosiye kugira ngo irangire, harya we ashobora guhanishwa iki? Arakomeza agahabwa baji akitwa ko ari umuhesha w'inkiko w'umwuga, cyangwa abamaze kuba umuhesha w'inkiko utari umwuga, I mean utari umwuga, ubwo twadufashe abamaze kuba ahubwo umuryaruswa. Ibyo byo ntanabyatura, kuko sinibaza ikintu cyatuma utarangiza urubanza rw'umuntu kandi urahawe amafaranga n'ikiguzi cyo kugira ngo ururangize. Ikindi nongera kuvuga ni gute umuhesha w'inkiko ashobora gufata amasambu 4 ari no mu rubanza no mu rukiko bigaragara neza yuko umuntu yatanze 8. Ni gute umuhesha w'inkiko ashobora gufata icyemezo cyo guteza cyamunara umutungo utari umuntu waburanye? Ibyo ngibyo nabyo byazasuzumwa. Mu by'ukuri rero turi hano turi kugira ngo dukore ubuvugizi bw'uyu musaza Nturanye nabo Fidel, ubundi ahabwe ubutabera, kuko ikigaragara ni uko yahawe ubutabera butagize ute, butuzuye. Reka tubashimire mwese mudukurikirana, tubararikire kuzakurikira igice cya kabiri kigaragaramo nanone izindi nyandiko zikomeye nk'uko njye yabinyeretse, n'izindi nyandiko zigaragaza uburyo ari kwimwa ibyiwe, kandi umukuru w'igihugu arabihaye umurongo kugira ngo abisubizwe. Ndagira ngo mbabwire ngo ntimuzacikwe n'igice cya kabiri cy'iki kiganiro, ubundi mubashe kureba ibigize ute, ibikubiye mu karengane uyu musaza yakorewe. Nyuma y'ibyo ngibyo rero nabibutsa yuko ukeneye kugira ikintu amufasha, ukeneye kugira support amuha, kuko kubona umusaza nk'uyu nguyu w'imyaka 65 ari gukora ikiyede, nk'abantu tujye tuvugisha ukuri, kandi akubwira ko yarabayeho arya igitoki asaruye mu rutoki rwe, arya ikijumba asaruye mu murima we, ashobora kuvuga ati ndasoroma imboga mu karima k'igikoni ndishe cya kijumba, abayeho neza nta kibazo. Ariko uyu munsi akaba ari guca inshuro y'ikiyede umusaza ungana gutya. Ndagira ngo mbabwire ko bibabaje. So ku muntu nawe wagira ikintu ashaka gukora urabyifuza, tuzatumuhereza nimero ashyireho uwo musanzu. Ntabwo ari nimero yanjye, nzabahereza nimero y'uyu musaza, ubundi ashyireho uwo musanzu, ubundi abashe kugira ute, tubashe kureba ko twagira iki, twagira itafari dushyira ku buzima bwe. Kubaho ni ukubana. Ahari ushobora gusapotinga uyu nguyu, ejo nawe ukazagira undi aho ugera bikomeye, ugakorerwaho umugisha n'undi muntu nawe utazi aho aturutse. Murakoze cyane, dukomeze kubana mu bindi biganiro bigiye bitandukanye bya hano kuri Hope of Africa TV. Ndabararikira gukomeza kubana natwe. Niba udukurikiye ari ubwa mbere, nakubwira ngo kanda kuri subscribe, ukore kuri like, ushyire kuri comment, utubwire ngo ibiganiro byanyu mukora tubyumva gutya, tubikunze muri ubu buryo, cyangwa se niba hari n'inyunganizi ushobora kuduhereza uziduhereze. Kandi nanone niba hari n'icyo natwe ushobora gutera mu inkunga kuri Hope of Africa TV, amarembo arakinguye. Iyo tugiye gukora inkuru nk'izi bidusaba transport. Ubu ndi mu karere ka Nyamasheke, umurenge wa Kanjongo, akagari ka Kibogora, umudugudu wa Rwakagaju. N'iki kiganiro kibereye kibaye twicaye. Ndabashimiye mwese mwadukurikiranye, ahasigaye mugira amahoro.